Ese byaba byarigeze bikubaho umunsi umwe ukisanga hano utigeze utekereza, mbese muri make ibintu bikakubaho utarigeze ubitekereza? Njye byigeze kuba umunsi umwe nisanga ndi kukubwira, ndi kubwira abantu benshi kandi nyamaze siko namye ntekereza. Ntabwo nigeze ntekereza ko nabwira imbaga nyamwinshi idukurikiye uyu munsi wa none. Ibyo nibyo twita igisobanuro cy'ubuzima, ni ukuvuga ushobora kwisanga ahantu wowe ubwawe utigeze utekereza. Aba bastar tubona bisanze mu buzima nabo ubwabo batigeze batekereza. Yego, hari abari basanzwe bafite intumbero zo kuba bastar, ariko hari nabo byaje bibagwiririye, ari nabo kenshi dukunda kugarukaho, tukagaruka ku rugendo bakoze kugira ngo babe abastar. Uyu munsi wa none arakora ikintu imbuga nkoranyambaga zose, igihugu cyose kigaguruka kikavuga ati dore runaka yakoze ibi, dore kanaka yakoze ibi, kandi nyamaza ibintu yakoze ari ibisanzwe. Yewe, natwe mu buzima busanzwe tubikora, ariko kubera ko ari umustari tukaba turatangaye. Ibi ngibi nibyo biba ku bastari batandukanye, ibi nibyo biba kuri bamwe batandukanye. Uyu munsi wa none tugiye kugaruka kuri Murungi Sabe. Uyu ni umunyamakuru akaba na boss wa Isimbi TV, ariko kandi afite n'ikinyamakuru cyitwa Isimbi Akadomo Rwa. Uyu ni muntu ki? Byagenze bite kugira ngo yisange ari umustar? Byagenze gute ngo yisange nk'umuntu ufite abantu bamukurikira benshi kuri YouTube? Mbese niwe munyamakuru muri iyi minsi uwavuga ko ku muyoboro wa YouTube ariwe wa mbere, ntiyaba abeshye. Ese byagenze bite? Byamusabye izihe mbaraga? Ni uruhe rugendo yakoze kugira ngo yisange akomeye, kugira ngo yisange ari igitangaza? Byari bigoye ariko yarabikoze, byari bigoye ariko birashoboka. Ese wowe ujya wiheba? Ngaho tera gatebe tuganire, maze nkubwire byinshi bitandukanye ku rugendo rw'uyu mugabo, urugendo rutari rworoshye, dore ko byamusabye imbaraga na katari imbaraga. Yitwa Murungi cyangwa se Munyengabe Sabe. Uyu nguyu amaze iminsi avugwa ku mbuga nkoranyambaga, avugwaho byinshi bitandukanye. Ubundi Murungi Sabe ni umugabo wakwize itangazamakuru, ndetse kandi yizeraga ko agomba gukora itangazamakuru, yararikundaga cyane. Ndetse uyu nguyu akaba yarize n'itangazamakuru, ndetse kandi aranatsinda muri kaminuza. Uyu nibyo yize, muri make utagira ngo akore ibyo atize, abikora abizi, ndetse nibyo yica rimwe na rimwe ashobora kubyica abishaka. Yitwa Murungi Sabe cyangwa se Munyengabe. Uyu ni boss wa Isimbi TV. Muhaye ikaze muri iki kiganiro tujye kukubwira byinshi bitandukanye kuva mu myaka za 2010 kugeza uyu munsi 2024, imyaka 14 irarenze. Murungi Sabe atuyoboje inkoni y'icyuma. Muhaye ikaze. Ubundi Murungi Sabe nk'uko nabikubwiye yatangiye itangazamakuru mu myaka ya za 2010 akorera ikinyamakuru cyandikira online cyangwa se kuri website. Uyu yatangiye yandikira ikinyamakuru cy'Inyarwanda. Inyarwanda yarayandikiye by'umwihariko mu gice cy'imyidagaduro, benshi baramukundaga ku nkuru zicukumbuye, ni ukuvuga bya bindi abandi batinye kuvuga. Uyu Murungi Sabe yarabikoraga akandika inkuru, ntabwo yatinyaga gukora inkuru y'umustar amusebya. Ibi ngibi ntabwo yabitinyaga, kandi nyamaze icyo gihe umustar ntabwo ari nk'uw'iki gihe. Umustar yabaga ari umuntu ukomeye cyane, urenze ku buryo no kumuvuga wabanza gukigengesera. Murungi Sabe we ntabwo ariko byari bimeze, yandikaga inkuru nyinshi zitandukanye nk'izo yagiye yandika kuri ba Teta Sandra. Uyu nguyu wari umukobwa ukomeye cyane mu gihugu w'umustar, ndetse ibi byaje kumuviramo ibyago. Uyu nguyu Murungi Sabe nyine turaza kubigarukaho neza. Murungi Sabe nyuma yo kumara igihe kinini ku Nyarwanda yahise ajya kuri Magic FM. Magic FM atamazeho igihe kinini kubera ko ngo yabonaga bigoye, yabonaga bigoranye kuyikoreraho, byarakomeje biragorana, maze haciyemo agahe gato uyu Murungi Sabe yisanga ku kinyamakuru cy'igihe, ikinyamakuru cyari kiyoboye muri icyo gihe. Ibyo binyamakuru byose nkubwiye yabikoreraga mu gice cy'imyidagaduro cyangwa se igisata cy'imyidagaduro, nicyo yakundaga gukora. Ariko Nyarwanda yaje gukora byinshi byiza, ariko kandi bitabujije ko n'ibibi yabikoze. Ariko ubwo yarageze ku kinyamakuru cy'igihe bwo byararushijeho, kubera ko yaramaze kubaka izina, yaramaze kuba umuntu ukomeye, yaramaze kuba umustar, ari nabyo byatumye agwa mu makosa amwe n'amwe yo kwibasira abastar. Nk'uko nabikubwiye uwitwa Teta Sandra
uyu mugabo yigeze kumwandikaho inkuru maze ikinyamakuru cy'igihe yakoreraga icyo gihe nyuma yo kuva kuri Magic FM girahagarikwa. Ndetse kandi inkuru yanditse icyo gihe yasabwe kuyikuraho kwango igihe cyategetswe na RMC gusiba inkuru bari banditse kuri Teta Sandra, nyuma yuko Teta Sandra yari yanditsweho inkuru y'ubugambanyi ibintu byinshi bigiye bitandukanye birimo kumuharabika. Teta Sandra nyuma yo kurega iki kinyamakuru yaragitsinze, maze RMC cyangwa se ikigo gishinzwe nyine kugenzura itangazamakuru gihanisha ikinyamakuru igihe gusiba iyo nkuru, ndetse kandi bagatanga miliyoni zirenga enye z'amafaranga y'u Rwanda. Byari ibintu bikomeye cyane. Icyo gihe abantu benshi baravuze bati ibi bintu ntabwo bishoboka, RMC yarengereye. Ariko igihe cyakomeje kirasunika gishyigikira Umurungi Sabe, maze miliyoni enye barazishyura, maze n'inkuru irasibwa, maze bahita banandika indi nkuru ivuguruza iya mbere. Uwitwa Murungi Sabe yakomeje gukora ndetse kandi akomeza gukora inkuru zicukumbuye cyane cyane kuba star. Nyuma y'igihe kinini akora itangazamakuru yitegereza neza uburyo ibitangazamakuru bya online bikora, ntabwo byamugisabye igihe kinini kubera ko mu mwaka w'2018 Murungi Sabe niwe ubwe wahise avuga ati ngombe nishingire igitangazamakuru cyanjye. Ibyo yabigezeho ahita ashinga igitangazamakuru cya Isimbi TV, ndetse akora n'ikindi gitangazamakuru gikorera kuri internet nacyo nyine ubwo ni ikinyamakuru cyandika Isimbi akadomorwa. Ibi byose yabishingiye icyarimwe, maze mu kwa 10/2018 atangaza ikiganiro cya mbere by'umwihariko yicaye kuri kamera za Isimbi TV. Nicyo kiganiro cya mbere yakoreye kuri Isimbi TV mu mwaka w'2018. Ni ikiganiro yakoranye n'umuraperi Oda Paccy wari ugezweho icyo gihe, rwose wari ukunzwe na benshi. Uyu munyamakuru wa Isimbi TV ibyo byakoraga byose nta na kimwe yakundaga kwigaragazamo. Benshi na n'ubu ngubu cyane cyane abo mu cyaro badakunda gusura mu mbuga nkoranyambaga zitandukanye, abenshi bazi Murungi Sabe, bazi Sabe ariko isura ye niba yizi. Ni umugabo bizakugora kubona yakoze ikiganiro agaragara, ndetse abamukunda cyane cyane mu bitekerezo by'umwihariko ku biganiro aba yakoze bakunze kugaragaza ibitekerezo cyangwa se ikibazo bakavuga bati Murungi Sabe watubabariye ukatwiyereka. Abamwe bakavuga bati abashaka ko Murungi Sabe atwiyereka ni mume like. Ibyo ni bimwe mu bitekerezo biba byiganje mu biganiro Murungi Sabe aba yakoze. Uyu Sabe yakomeje urugendo kuva muri 2018, urugendo rwari rugoye ariko nyina arakomeza arasunika maze birakunda. Ubu ngubu ni umwe mu ba YouTubers cyangwa se umwe mu bantu bashinze YouTube bafite abarenga miliyoni y'abamukurikira cyangwa se yabakoze subscribe. Nta wundi munyamakuru usibye bimwe mu bitangazamakuru birimo Afrimax ndetse na Red Blue Jade, ariko ubundi ni bake cyane bafite abantu miliyoni bakanze subscribe. Muri make nawe ni mugenzi wa Cristiano Ronaldo, dore ko Cristiano Ronaldo nawe ari mu bantu benshi bafite YouTube zifite abantu barenga miliyoni. Uyu Murungi Sabe urugendo rwari rugoye, nubwo mutabyumva gutyo, mutagira ngo ibintu byari byoroshye, mutagira ngo ibintu byari biraho, byari urugendo rworoshye. Oya, uyu Murungi Sabe yagiye yikomwa n'abastari batandukanye, ndetse kandi yagiye akora inkuru mbi nyinshi zagiye zimusebya, nkaho bamwe mu bantu bo muri showbiz nyarwanda bagiye bamwita igisambo, bakamwita umuntu ugira inda nini, bakamwita umuntu ukunda ubugome, muri make bagiye bamwita umugome kenshi. Urugero ni nko muri 2022 kuri case ya Ndimbati. Murabyibuka nejo bundi ubwo Ndimbati yafungwaga afungishijwe n'uwitwa Firdaus, Murungi Sabe niwe muntu wa mbere wamuhaye ikiganiro, maze aramubwira ati ibi bintu tubishyire ku karubanda. Ubwo niko Murungi Sabe yabifashe abishyira ku karubanda, ikibazo cya Ndimbati gitangira gutyo. Kandi nyamaze Ndimbati we akavuga ko uyu Murungi Sabe ari we washutse Firdaus kugira ngo asebye Ndimbati ndetse n'abandi batandukanye. Murabyibuka ba Patino, murabyibuka ba Nyakso ndetse n'abandi benshi batandukanye bavuga bati Murungi Sabe ni umunyamakuru w'umugome, ni umunyamakuru ukora inkuru zo guharabika abandi. Ibi ngibi bishimangirwa na Yago, murabizi mu minsi ishize Nyarwaya Innocent cyangwa se Yago Pendant amaze iminsi yibasira uwitwa Murungi Sabe akavuga ko ari umugome ndetse yakoze byinshi bibi. Ariko nubwo bimeze gutyo, Murungi Sabe yagiye ashimwa na benshi, yafashije benshi. Uyu
yagiye afasha abantu batandukanye muramwibuka wa munyonzi wirukanse inyuma y'umuzungu yamuhinduriye ubuzima benshi yubakiye amazu uyu murungi Sabe nubwo avugwaho bibi ariko kandi akunda gufasha abakene cyane cyane nyine babandi baba badafite aho bakura murungi Sabe numwe mu banyamakuru uwavuga ko bakomeye cyane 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 muri showbiz nyarwanda ntiyababeshye nubwo abo bahanga ni isoko cyangwa se bagenzi be abastar abenshi bakunze kumwita umugome umugambanyi ndetse n'ibindi bitandukanye uyu murungi Sabe ubu tuvugana rimu maza bira ari mu bibazo bikomeye ndetse ibyumweru bibaye nka bibiri adakora ikiganiro kuri Simbi TV nyuma y'igihe gito yatangaje ko yagize ikibazo cy'uburwayi nubwo abamukurikira batabyemeye nkaho yagwo yahise avuga ati ndaje mbabwira iby'uburwayi bwa Sabe bidatinze uyu Sabe hahise hagaragara amashusho agaragara arimo ayirukanka ava mu nzu bivugwa ko yari arimo ashambana n'uwitwa Ngwino Ndebe uyu Ngwino Ndebe ku batamuzi ni umukobwa cyangwa se umugore watandukanye n'umugabo we uri ufite imanga ye dore ko bakunda kubita ngo ni aba Joe Twins abangaba bakundaga kuba bari kumwe na Sabe ndetse bakoze ibiganiro byinshi kuri Simbi TV ibingibi nibyo bigezweho mu myidagaduro y'iyi minsi cyangwa se muri iyi minsi ku mihanda nibyo biri kuvugwa aho bivugwa ko uwitwa Murungi Sabe ngo yaba yaragiye gusambanya uyu Ngwino Ndebe watandukanye n'umugabo we nubwo na nubu nta makuru ahamya neza ko ibyo binari byo kuko nubwo bamubonye asoka mu nzu nta numwe wari wagaragaza amashusho ari kumwe n'uyu Ngwino Ndebe byibuze mu nzu tangwe mu cyumba ngayi nguko yitwa Murungi Sabe urugendo yakoze kuva muri za 2010 kugeza uyu munsi wa none 2024 yagira atagira uyu ni umugabo wahinduye byinshi yahinduye ubuzima bwa benshi nubwo hari na benshi bavuga ko yabiciye ubuzima njewe ndagushimiye kuba tubana umunsi ku munsi wibuke gusiga ukoze subscribe ahangaha kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro yewe n'ibyegeranyo byose bizajya bitambukano umunsi ku munsi ese ari wowe wifuza ko tuzajya tugarukaho twandikire muri comment utubwire ko ushaka ko tugaruka kuri runaka ibyo ngibyo tuzahita tubikora mu buryo bwihuse ndagushimiye cyane.